Ndashaka kumenya ikintu mpamagariye igitaraganya ngo urashaka, noneho umenye icyo ari cyo. Ese chéri, urabona yambaye rwa rukweto rwanjye nkunda na ya kanzu yanjye nkunda isatuye, rero nabasaturiye. Dore n'umutima wanjye nguyu aha ngaha. Dore nguyu mba nawugendana. Cyane rwose, icyo nkwemerera. Ikibazo mfite ni kimwe, nubwo wanguriye petit Mützig, kamanzi usomeho mbone kubwira. Mvuye kuri ya nshuti yanjye. Ariko chéri do, uzi ko iyi tsindagira urukundo, noneho iyi ngiyi ikahita ibyemeza. Ibinyoma byawe ntabihazi chéri. Rero kamubwira, mvuye kwa wa mushuti wanjye ngo ni Nadia, ndamubwira umugabo wanjye ngo I swear you, chéri wambwiye. Ntiyakubwiye ako? Nyine abwira nyine ngo ni ibijyanye no mu buriri, ngo nyine ibyo ndi busanzwe dukora, ariko icyo cyo ntakibi. Ariko ikibazo mfite, umbwire ngo ayifake, icyo ngo ni igitutsi kibi cyane kugira ngo umbeshye. Chéri, Nadia Yumvikane. Ushoboye uyobewe ko Nadia yavuye mu ishuri atayarangije? Nadia buriya yararangije, yize na kaminuza, uri kumva? Niyo mpamvu nagiye kumubaza ngo I fuck you, ngo ni bya bitutsi ngo Abanyamerika batukana cyane, ngo iyo bashwanye, ngo abazungu batuka abirabura. Ahubwo baba bishimye. Uje kumbeshya. Ahubwo baba bishimye. Sinakubwiye ko ubyemeza se chéri? Iyi irabyemeza, noneho ikabitsindagira. Ese urakunda? Cyangwa cyane ahubwo. Ngo I fuck you, nirirwa mbiririmba ahantu hose, ngo I fuck you, ngo I fuck you, ngo I fuck you. Chéri, waramenye. Nyine banabwire ngo ako chéri, ngera mu isoko ngende mbivuga, mbwira abantu bose, mbone bari kunseka, simenye ibyo ari byo. Nibwo navuze ati reka mfate urugendo njya kubaza iki Nadia, numva ibyo abivugaho. Aho se chéri? Nsange warambeshye. Sinakubwiye byose, nagiye mbikubwira ubushize, nawe ngo I hengamire you. Hengamire yo byo ndabyumva, wenda ushobora kuba warahengamye, wenda ukimbona, sibyo? Ukabona ndi mwiza cyane, sibyo? Ayikundiye noneho nanone. Ayikundiye. Bisubiremo. Wenda byo nanone ndabyumva sibyo? Ariko se I fuck you koko umbwira ni nacyo? Noneho n'ikintu cyambabaje nicyo jambo nyine nari narakunze, ariko nisanze uri kumwe. Noneho I'm square. I'm square? I'm square bishatse kuvuga iki? Bivuze ngo noneho ngo tuzapfana. Tuzapfana? I square? I'm Mbese square. wumvishe uriya muntu avuga ngo I square, ngo ni ukurahira? Oya, ni I'm square nyine, tuzapfana. Ibyo byo ndabyemera chéri, tuzapfana pe. Urumva, njye iyo ndahiye mba ndahiye, kandi iyo ndahiye mba nasisiye aho ngaho. Ni ukuvuga ngo ibyo ibintu byose nakubwiye, subizi? Abantu bose nagiye mbatera amabasi, subizi? Nta muntu n'umwe. Wigeze no gutera umugore ibase duturanye? Sinarimo kubesa. Rwose chéri, ni ukuri ko ndagukura rero na buno bwanwa bwawe bumeze nk'ubwa Rick Ross wo muri Amerika. Niyo mpamvu niyo wanyu kuko arangubita ntava mu rugo rwawe pe, kuko ndagukunda cyane, naraguhabiza rwose. Urabona bwanwa chéri, ni ukuri Imana nibwo bunkurura, ariko Ureba. rwose ntuzongere kumbeshya, sibyo? Naho ubundi Neza uri Rick Ross, Rick Ross naramufanaga, ngeze Imana impa umugabo rwose umeze nka Rick Ross. Rwose chéri wanyu, ntukambeshye, sibyo? Nuko nyine uzi ko ntakwanga, niyo mpamvu.